Ibihe byiza bakurikiye BTN TV uyu ni umwanya tubagezaho amakuru amakuru twabateguriye akaba agiye kwibanda ku ngingo z'ingenzi zikurikira. Perezida Paul Kagame yakiriye umuyobozi mukuru w'ikigo cya guverinoma ya Dubai gishinzwe ishoramari Mohamed Al Shaiban bagirana ibiganiro bigamije guteza imbere ubukerarugendo bwo mu rwego rwo hejuru mu Rwanda. Mu karere ka Nyanza polisi y'u Rwanda yafatanye abagabo babiri amafaranga y'u Rwanda ibihumbi 228 bakekwaho kubibye umucuruzi bayakuye mu kabati. Naho hanze y'u Rwanda mu gihugu cya Maroc imijyi itandukanye muri Maroc yibasiwe n'umutingito ukomeye aho kugeza ubu ababaruwe ko bahitanywe n'uyu mutingito bamaze kurengaho 600 naho abarenga 150 bakaba bivugwa ko bakomeretse. N'amakuru mu gihugu kugezwaho nanjye Latifa Vanege yafatanyije na Yves Iradukunda. Amakuru tuyahera aho Perezida Paul Kagame ku mugoroba ku munsi w'ejo kwa gatanu yakiriye umuyobozi mukuru w'ikigo cya guverinoma ya Dubai gishinzwe ishoramari iki ni Investment Corporation of Dubai. Uyu rero akaba ari Mohamed Al Shaiban bagirana ibiganiro bigamije gushimangira ubufatanye buri mu murongo wo guteza imbere ubukerarugendo bwo ku rwego rwo hejuru mu Rwanda. Ni ibiganiro kandi byanitabiriwe n'umuyobozi mukuru rwego rw'igihugu rw'iterambere RDB Claire Akamanzi. Uretse kandi kuba ari umuyobozi mukuru w'ikigo gishinzwe ishoramari cya Dubai Mohamed Al Shaiban asanzwe ari n'umuyobozi mukuru wa Calzen International ikigo cy'ishoramari gifite amahoteli hirya no hino ku isi. Iki ni ikigo nacyo cya nyiri hoteli zifite izina rya One and Only ziri hirya no hino ku isi zirimo na One and Only Gorilla Nest na One and Only Nyungwe House ziherereye mu gihugu cy'u Rwanda. Amakuru tutakomereze aho bamwe mu bafite ubumuga butandukanye bavuga ko bafite imbogamizi mu guhabwa serivisi bagasaba inzego zibishinzwe ko zajya zibafasha bagahabwa izo serivisi zirimo n'amakuru mu kurushaho kubafasha kujyana n'abandi mu iterambere. Inkuru irambuye na Fulgence Mubashankwaye. Bamwe mu baturage bafite ubumuga butandukanye burimo kutabona no kutumva bakomeje kugaragaza ko bagifite imbogamizi ku kubona serivisi ngo nubwo hari ikimaze gukorwa bagasaba ko n'iki cyuho cyakurwaho nabo bakajya bagira uruhare rwuzuye mu iterambere nk'abandi. Abafite ubumuga bwo kutumva rero nabo bafite ikibazo gikomeye cyane mu nsengero nyinshi mu gihugu cyacu cy'u Rwanda. Keretse hari Seventh Day Adventist nibo hari icyo bari gukora kugira ngo bashyiremo abasemuzi bafashe babandi baza batumva batavuga kugira ngo nabo bashobore kwiga ijambo ry'Imana cyangwa bashobore gusengera aho abandi basengera. Naho ubundi usanga bagiye gutangira urusengero rwabo bonyine ugasanga barasenga bonyine, ubwo rero icyo ngicyo kikabamo kwishyira ku ruhande ntibiyumve yuko bagomba kujya gusenga hamwe n'abandi, ugasanga noneho bikoreye imikurusi bishyize ku ruhande bari gusenga bonyine kuko bari icyo gihe baravuga bose barasayininga cyangwa barakoresha ururimi rw'amarenga bose bakumva ijambo ry'Imana. Ubwo rero insengero z'uyu munsi zifunguye amarembo ku rurimi rw'amarenga rumaze kwemerwa mu Rwanda, dusigaje kantu gato gusa kugira ngo utangire gukoreshwa mu gihugu cyacu cyose no kwigishwa no mu mashuri yacu yose mu Rwanda. Ubwo rero izi churches nifuza yuko bashyira mu musemuzi. Ubundi mu nsengero na za kiliziya badufata nk'abanyabibazo, bya bindi nababwiye kare kumwe mu muryango badufata nk'umuzigo. Mu nsengero ho ntabwo badufata nk'abantu bashoboye. Iyo tubashije kugera ku nsengero bakubaza do ntabwo bumva ko uzanywe n'ibisubizo, ahubwo bumva ko uzanywe n'ibibazo. Niyo mpamvu haba ndetse mu nsengero yewe ugiye no mu nzego za leta n'uyu munsi ubu tujya mu buyobozi ufite nk'ikibazo cy'ubutaka umuntu agahita kujyana kwa DMO moderi wa muntu wayo. Icyo ni ikintu gikomeye cyane. No mu rusengero iyo ugeze ku kiliziya urahagera padiri yakubonye ntabwo abona ko uje gusenga, cyane cyane mu mibyizi aravuga ati uyu muntu ni uwa Caritas wamufasha. Iyo muri ziriya nsengero zindi zisanzwe ho nawe nyine nuko uraza wahagera kugira ngo bakurebe ko hari aho kugira ngo bakubaze ngo urukeneye iki,
ahubwo bagatangira kuvuga ngo wayobye gira handi hantu cyo cyo bivuga niki nuko mu buzima busanzwe nta cy'umuryango ugize ukwigisha gukora icyo dukora ni kugenda dusabiriza iyo rero tugeze naho tudasabiriza abantu batubura muri yo shusho ntibakureba ubushobozi ufite ahubwo bakareba umugu ufite aho kugira ngo urebe ubushobozi ufite bakareba umugu ufite iyo nandikape ihari cyane ariko uyu munsi nicyo nongera gushima Societe Biblique uyu munsi bateranya abapasiteri cyangwa se abandi bantu bafite izo role zo mu churches cyangwa mu maeglise tukicara tukaganira nabo ntabwo baba batwumva ariko iyo tumaranye umwanya munini cyane batangira kumva utuntu dukeya cyane ari nayo mpamvu wumvaga nka umuntu wa NCPD yavuze ngo bazadufashe kugabanya ngo ari ya magambo ari muri bibiliya apfobye abantu bafite ubumuga iriya no rugamba turiho ariko ni ikintu tutakora uyu munsi ko biriyandikwa n'amafaranga wende icyo turwana nacyo ni uguhindura imyumvire y'abasoma iryo jambo n'abaryigisha kugira ngo nibagera kuri rya jambo aho kugira ngo bavuge ngo kanaka Yesu yakijije impumyi n'urugero namara kwigisha kugira ngo ntaza gukomereka ndi mu rusengero azavuge ngo agaruka kuri iki kibazo umuyobozi w'inama y'igihugu y'abafite ubumuga NCPD Madame Mupenzi Edozi yavuze ko iki cyuho kigaragara ngo gusa ku bufatanye na leta bakaba bari kureba icyakorwa mu kurushaho kunoza imitangirwe ya serivisi ku bafite ubumuga ntabwo makuru ntabwo ari impuhwe ni uburenganzira bwabo nuko Bimwe mu bibazo bikomeje kuba ingora abahizi kuba bafite ubumuga bw'umwihariko abatumva bikaba ari imikoreshereze y'ururimi rw'amarenga rutarahabwa umwanya aho rukoreshwa ahaki igikomeje gutuma amakuru bageraho aba ari make ibi bikabadindiza mu iterambere Fulgence Mubashankwaya BTN TV mu karere ka Rwamagana ho mu ntara y'Iburasirazuba amakuru atakomereza aho bamwe mu baturage b'umurenge wa Kivumu mu karere ka Rutsiro bavuga ko hashize imyaka igera kuri ine batarahabwa ingurane y'ubutaka bwabo bubatsweho umudugudu w'icyitegererezo wa Karungo urirambuye na Jacques Tuyishime n'abaturage b'umurenge wa Kivumu wa karere ka Rutsiro bavuga ko ngo hashize imyaka isaga ine ngo batarahabwa ingurane y'ubutaka bwabo kubatswe mu mudugudu w'icyitegererezo wa Karungo nashatse hano muri 70 narindi musambu y'umusaza wanjye dufite isambu dufite aho duhinga dufite aho tuba ndacyo tubaye ubwo rero baraje jo bundi ngo baje kubarura hano ahandu baradusandaguza amasambu gacu baragajyana giye cyarageze rero tubaze ubutaka bwacu bwasigaye bungana kilometero kare 900 batubwira nubundi ko bazadusubiza bakomeza kutujyana kure imyaka inirashira bakomeza bavuga ko igihe cyo guhabwa ingurane bazinzikanyijwe n'abayobozi igihe cyo kwishyura kigeze rero basanga ababizingitiranyije barabihishira ariko turahaguruka turaburana tuburanye bemera ko hari ubwusu 900 bwacu bafite basigaranye bemera ko bazabutwishyura koko bitewe n'agahimano ko mbese tubona ko byatewe n'agahimano kuko babonye ko bindi tubivuguruye bari bazi ko birangiye bumvise bishakuje batarakiturihiye nyuma yaho baturira kimwe cya kabiri cy'ayo mafaranga bagombaga kutwishyura amafaranga angana n'ibihumbi 900 ubumwe n'abakiro rero ageze aravuga ngo ubutaka bwacu ngo busubijwe inyuma ngo buteye agaciro ngo metero kare bazayitwishyura ku mafaranga 150 tukibaza niba izo metero zageze zikagabanukira mu kirere cyangwa se ubwabo bakaza gukora ibyabo ibintu byo byatuyobeye ibyo twanarabyanze pe baje ngo tubasinyire bamaze kuturanga tudaho mwoba amafaranga agaca 900 mwari kuduha none murabigabanyije ngo mugiye kuduha kuri metero kare 150 turabyanga bakomeza bavuga ko ngo ari n'ubutaka batanze ingurane y'amazu bahawe muri uyu mudugudu ngo ariko bakababazwa no kuba ibyangombwa byabo byatwawe ntibahabwe iby'amazu bari bagoraniwe ntabitwabonye inguranwa ibyangombwa byacu uyu munsi wanone baracyabifite kandi batubwira n'ubundi yuko kuburana ari guhererekanya nasi niba noneho
tutarabonye ingurano y'amafaranga itone n'ibyangombwa ku mazu ibyo turimo byo kwakomezwa n'iki ko ari byo kuri n'ibyo amazu turimo ari ingurano bakomeza bavuga ko ngo batakambi bugire kenshi abayobozi babegereye ngo ariko nibabumve buriya twandikiye meye twaramwandikiye ukwezi kwashira ndacyara ndacyo baradusubiza harundi wavuye ku karere araza atambagira no tumubwira ikibazo cyacu na waraho ndacyara dusubiza abasenateri ahubwo abatubwira ko ibyo bibazo bagiye kuzabisubiza kandi igisubizo kizatangwa hakiri ibyo bisubizo babe akarere akarere kazakora ibyabo baratubwira ngo rero mwa baturagemo niba mwanze niba mutabishaka mugende mushakira abavoka bazababuranire nanone bakomeza bavuga ko ngo bari kwirengagizwa n'ubuyobozi turukwirengagizwa kuko ikibazo cyacu baragikwepse kandi ntituzigera na rimwe tukirambika hasi tutarabona tutarasubizwa ku murongo wa telefoni BTN TV ganira na Mulindwa Prosperi umuyobozi w'akarere ka Rutsiro yadusubije muri aya magambo agira ati Minaroke imaze iminsi yitegura uburyo izandika ubwo butaka kuri banyirabwo ariko ibanje gusuzuma niba babikwiye ngo ni ikibazo rusange wenda icyo nabizeza nuko nabaza aho byaba bigeze ariko ni ikibazo kitareba bari yabonye numvise ko kiri n'ahandi mu gihugu bari kubitegura Ikifuzo cy'abaturage ngo nuko bahabwa ingurane y'ubutaka bwabo bwatwawe ishake tuyishime iyi ni BTN TV mu karere ka Rutsiro tumushimire Jacques tuyishime amakoresha tukomereze mu karere ka Nyanza aho polisi y'u Rwanda ubufatanye n'inzego n'abaturage mu karere ka Nyanza yafatanye abagabo babiri amafaranga y'u Rwanda ibihumbi 2528 bakekwaho ko bibye umucuruzi bayakuye mu kabati abafashwe n'umugabo w'imyaka 40 y'amavuko na mugenzi w'imyaka 32 bafatiwe mu mudugudu w'amasangano kagari ka Masangano murenge wa Busoro ku munsi wa kane tariki ya 7 Nzeri isaa 9 n'igice ku gicamunsi uvugizi wa polisi mu ntara y'amajyepfo Superintendent of Police Emmanuel Habiyaremye yavuze ko bafashwe biturutse ku makuru yatanzwe n'umucuruzi wari wibwe ayo mafaranga yavuze ko umucuruzi wo mu mudugudu wa Busoro yahamagaye avuga ko hari abantu babiri baje aho acururiza inzoga mu buryo buranguza bamusaba kumuvunjira inote y'amafaranga 2000 nyuma bamusaba kubaha inzoga mu gihe yari agiye kuzibazanira agarutse asanga bagiye ibyo mu kabati aho yabikaga amafaranga asanga nta na make asigayemo yongeyeho ko ako kanya hahise hatangira ibikorwa byo kubashakisha nyuma y'iminota 3 uko ari babiri baza gufatirwa mu mudugudu w'amasangano bakimara kuva kuri moto bari bateze hakurikiyeho ibikorwa byo kubasaka nibwo ibihumbi 2508 byaje kuboneka mu mufuka w'ipantaro y'umwe muri abo bagabo SP Habiyaremye yashimiye uwibwe wihutiye gutanga amakuru asaba abacuruzi kwirinda kubika amafaranga menshi hafi y'aho abakiriya bahingukira kandi bakarushaho kuba maso igihe babonye hari abakiriya baketseho kuba bagenzwa no kwiba bashyikirijwe rero urwego rw'ubugenzacyaha RIB kuri station ya Busoro kugira ngo hakomeze iperereza amafaranga bafatanywe asubizwa nyirayo itegeko nimero 2038 akarongo 2018 ryo kuya 3/8/2018 riteganya ibyaha n'ibihano muri rusange ingingo ya 336 ivuga ko umuntu wese wamijwe n'urukiko icyaha cyo kwiba ahanishwa igifungo kitari munsi y'umwaka umwe ariko kitarenze imyaka ibiri ihazabu amafaranga y'u Rwanda atari munsi ya miliyoni imwe ariko atarenze miliyoni ebyiri irimo n'inyungu rusange mu gihe cy'amezi 6 cyangwa se kimwe gusa muri ibyo bihano ingingo y'137 ivuga ko ibihano ku cyaha cyo kwiba byikuba kabiri iyo wibye yakoresheje guca icyuho kurira cyangwa se gukoresha igikoresho icyo ari cyo cyose gifungura aho utemerewe kwinjira kwiba byakozwe mu nzu ituwemo cyangwa se isanzwe ibamo abantu cyangwa se mu nyubako zikikije cyangwa se kwiba byakozwe n'abantu barenze umwe
amakuru twabateguye cyakomeje mu yavugwa hanze y'u Rwanda tuyahere mu gihugu cya Gabon aho minisitiri w'intebe wa Gabon yatangaje ko nyuma ya Perezida Ali Bongo yaretswe ku butegetsi amatora azaba mu myaka ibiri iri imbere abaheretse Bongo ku butegetsi bavuze ko muri icyo gihe hazaba amatora aciye mucyo kandi azira uburiganya gusa ntabwo igihe nyirizina azabera kiratangazwa Raymond Dong Simarte kugirwa minisitiri w'intebe yavuze ko nta kabuza amatora y'umukuru w'igihugu azaba mu gihe cy'imyaka ibiri ndetse ku ngenga bihe izatangazwa mu minsi iri imbere uyu mugabo wagizwe minisitiri w'intebe w'agateganyo ku munsi wa kane w'iki cyumweru nyuma yaho General Brice Oligui-Nguema afatiye ubutegetsi akaba na perezida w'inzibacyuho ni kudeta yamaganywe n'ibihugu byinshi bya Afrika n'ibyo mu burengerazuba bw'isi birimo n'Ubufaransa nubwo bimeze bityo ariko abaturage basa n'abishimiye izi mpinduka zabayeho mu buyobozi bw'igihugu ndetse kwa mbere bagaragaje ko ibyishimo bya Ngema warahiriraga kuba perezida w'inzibacyuho amakoje takomereze mu gihugu cya Maroc imijyi itandukanye muri Maroc yibasiwe n'umutingito ukomeye aho kugeza ubu ababaruwe kubetanwe n'uyu mutingito bamaze kugera kuri 632 naho abarenga 150 bakaba bakomeretse minisiteri y'umutekano imbere mu gihugu yatangaje mutondo cyo kuri uyu wa gatandatu ko umubare w'abapfuye n'abakomeretse ukomeje kwiyongera yavuze ko raporo y'ibanze yerekanye ko nibura umutingito wishe abantu barenga 600 mu ntara no mu mijyi ya Houzi, Marrakech, Ouarzazate, Azila, Chihuahua na Tandura abandi bagera ku 136 bakaba bakomeretse bajyanwa mu bitaro bitandukanye umwarimu Modrice Talbi yatangaje ko ahagana mu masaha 5:11 z'umugoroba kuwa gatanu i Marrakech habaye umutingito bigaragara ko wageze kuri 6.8 mu gipimo cya Richter muri komine ya Igili kujya kuzimu bwa kilometero zigera ku 8 avuga ko byari ibintu biteye ubwoba amafoto ndetse n'amashusho atandukanye byasakajwe ku mbuga nkoranyambaga byerekanaga umukungu gutumuka n'inkuta zaguye mu mijyi itandukanye kubera ubukana bw'uyu mutingito ndetse abaturage basohoka mu nzu birukira mu mihanda bashaka gukiza amagara yabo tugeze no ku musozo w'amakuru twe twabateguriye shimira minisitiri babanye kuva aya makuru yatangira kugera ageze ku musozo shimira Yves Iradukunda wamfashije mwari kumwe nanjye Latifa Vanegeye mugire weekend nziza